neza, dore umubiri wawe uratemba itoto. Chéri, warangiza ngo Chéri, nta kigenda. Ibyo ngibyo tubyihore, kuvuga no gutaruka. Mu rugo uzi ukuntu ubu ngubu bimeze, mama ari mu bitaro ararwaye. Ibi se kandi byo bije? Sha chéri, byihorere, ararwaye ni ukuri, yarembye, bamaze kumuhamagara mu kanya bambwira ko arembye. Ye, ni ukuri, ni ukwihangana pe no. Allo? Yesu we, nyumve. Yesu we. Chéri, none ngo ni ukuri yarapfuye, umwuka ushizemo. Chéri, ni ukuri, umva ngo chéri, wambabariye ukanguza 50,000 nkagenda nkasanga mama kwa muganga koko? Ndakwinginze ako chéri, sibyo? Cyo mva nkubwire pe, ndagukunda n'umutima wanjye wose, sibyo? Ariko 100,000, 50,000. Ese ndakubwira ngo Oya chéri, gerageza. Umva, Gerageza. Kuri ubu nta Rwose. mafaranga mfite. Chéri, gerageza. Hari umuntu nagurije 100,000, urumva, 100,000. Chéri, ariko chéri, suzi ko ari wowe nshuti ngira koko. Uzi Chéri, icyo ngiye wagerageza. kugufasha? Uzi icyo ngiye kugufasha? Iyi ngambwira. Umunsi w'ejo. Ako chéri. Yari yambwiye ko aribwo azayampa. Ah chéri, ubwo urumva iby'ejo koko, nganyumve. Bampamagaye utanyumva, bambwira ko umwuka ushize, ubwo se nzamugeraho ejo gute? Okay, nta kibazo. Ikibazo cy'amafaranga cyo ndagikemura. Si wumva? Ikibazo cy'amafaranga ndagikemura. Chéri, rega chéri, nicyo ngukundira, sibyo chéri? No, nuko chéri wanjye. Chéri, rega Umva, nicyo ngukundira. ngiye kugikemura kuko ngiye kujya kwishyuza, ndamwishyuza amafaranga 50,000 byawe. Iyi Hanyuma mpite mbikuzanira. Iyi chéri, genda rwose. Sibyo? Ihute Hanyuma umva, ahubwo. umva nkubwire, aho tugende uba uri hariya hirya, urumva? Iyi chéri. Noneho- Chéri, ugire vuba ni ukuri chéri. Umva, Ugire vuba. mpite nyaruka, hanyuma nkuzanira amafaranga Iyi chéri, yawe. ugire vuba Urumva? rwose. 50,000. Iyi- Ntacyo nakwimuretse uburozi chéri, urabizi Iyi chéri, rwose. rega nanjye. Urumva? Rega nanjye ndagukunda. Kuko ndamutse mbuguhaye ukaburya, nanjye nahita ndyaho Iyi tugapfana. Chéri, ibyo tubyihore, irukanka rwose, irukanka tongera kumpamagara. Ntacyo ubu tuvugana buhagaze ahangaha, hanyuma ngende amafaranga yawe mpite nyaza. Chéri, ubanguke. Si nubwo natinze bwose, urumva, ariko noneho ndi bugutegere n'akamoto uhita uyabashyira. Iyi Noneho chéri, ngaho ihute. mbona ikibazo kirangira. Iyi chéri, ihute. Cyane chéri, ndaje rwose. Se barayazana? Oya, ndaje. Barayazana. Ndaje. Nzamukura, ariko ibintu bizabimumaraho, nabanguke. Ubu aya mafaranga ndayabona kweli? Ubu aya mafaranga ndayabona? Ngiye kugenda, za nkweto zanjye icyo nzi cyo ndahita nzigurisha ziteze make. Ubu aya mafaranga ndayabona ra? Ukunda we, ibi byose ni urukundo. Baca umugani ngo ntambwe ibura 100. Ubuse ko njye nta n'100 mfite, ubuse njye nditwa iki? Ni umutimbwe cyangwa ni umusega? Umva, twa dukweto twanjye ngiye kugenda mpite ntugurisha, nubwo ari two nari nsigaranye twonyine, ariko nta kundi. Nese chéri se ko yagize ibibazo, nabigenzana? Ndabarutaye disi. Usa Wasanga n'urware, wasanga ari bari wasanga abatipe. Uriya mugabo uri imbere hariya do turiya gisaza n'urutaye, gisaza n'umuntu ufite ibibazo byinshi mama yo. Yikoreye n'amaboko. Wenda. Wa mumama we n'uyu mwana mwahagaze nk'abibariza, nta mfunguzo zanjye muntoraguriye? Imfunguzo? Imfunguzo rwose, harimo na rumwe runini. Imfunguzo, harya ni wewe wari uri kugenda wikoreye amaboko? Mbega ni weho! Isuku, uyu mugabo nawe afite ibibazo byinshi cyane. Mbese wa muhungu, imfunguzo itaragana hejuru? Wa mubyeyi we rwose wanditse, ntabwo mpazi, gusa nari ndimo ngenda nkoze mu mufuka numva nta mfunguzo zirimo, ubwo nari ngeze iwanjye nyine. Ariko umaze nk'umuntu ufite ibibazo, wambwira ngo dukeya. Wahora ni iki ibibazo? Si ibibazo gusa, ahubwo njye ndumva byandenze rwose. Aho mwambabariye, niba hari izo mubonye mukamfasha rwose. Ushaka imfunguzo? Nshaka imfunguzo. Ushaka imfunguzo? Imfunguzo. None se ubwo Imfunguzo. ziramutse zihabaye tukaziguha, waduhemba iki? Rwose pe, Imana yazabijyanira mu ijuru mudapfuye ubwa Eliya na Enoki. Imana buriya niyo usenga cyane. Ni ukuri. Okay, imfunguzo. Uyu mugabo tuzimurema. Ariko mbonye kurangara. Ni ukuri, ni Ubwa ukuri. mbere n'ubwa nyuma. Murakoze, murakoze rwose, murakoze, murakoze. Iye, ngaho Kandi sawa, genda, sawa, Imana genda. ibahe imigisha. Yego, nawe tuwutangire. Nta nubwo nirirwa nongera gushyiraho ingufuri. Agende nzigurishe ndebe bampa 200, bampa 1000. Nyine wanze kwibateza ibye. Kuzisha. Iyo nkweto bimeze bite mwana? Wayiguza angahe? Inkweto yarabenze pe. Nayiguze ahantu aho bita Down Town, iyo batarabenze simbizi. Down Town? Bagurira inkweto se? Ntabwo bizi. Ahubwo barambwiye ati ishobora kuba ari pirate. Ni byo bose koko. Iyi ni original gaturere. Ni original ishobora kuba yaraguze nka senka. Umupira wawe wonyine rero. Urakomeye mwana. Niba ntibeshye. Yitwa gute se? Iyi nkweto. Iba barambwiye muri iba ari canvas, iba ari iki? Ntabwo nyambizi neza ariko ashobora kuri canvas. Ni safari, ni safari. Okay. Haje. Mwiriwe abahasi. Muraho. Salama insongi. Salama. Ntago ari meza. Ubuse nkubwiye ngo ni meza. Kubara ubunga n'inkweto zashaje se mwana. Urukweto rwiza gutya. Urukweto rwiza gutya urabona rushaje ba. Niheramo makeya. Cyane cyane nanjye mpande zana original rwose. Si inkweto irakomeye wabo. Niko mbona ari nk'ikintu cy'igipapuro. Oya yirebe dore niyo ugize gutyo uhita ubibona karoro. Ne gutya se gutyo urumva wowe. Fata inkweto urebe agaciro kayo niyo ngiyo waruzanye. Iyi ngiyi irusha. Ashaka ngahe? Ashaka ngahe? Ntabwo nshaka menshi. Urayisumbisha nyine nangahe ngiye. Munyihere make rwose, munyihere make. 15 yonyine. Amafaranga igura murayazi. Ese umuniga none wamenye umuhangaye. Inkweto baragiraho ni igipapuro. Inkweto ayo ni biscuit. Una muhangaye. Yewe na boda boda yawe boda boda azanye gurisha. Munyihere 15 byonyine. Byonyine rwose. Yesu ni ku isoko. Murampangaye. Ariko ngira muha rugero iyi naguze 80. Murampangaye. Ihane gaciro ningi ni yanjye ndayiyize. Murampangaye. Hano no mutipa arashonda afite ikibazo. Murwaneho nyine. Una mahanga ugereranyije nkawe. Urebye agaciro kayo, yihe agaciro ubwira yanamo. Yanatuzase. Amazi yanjye yanjye. Man, reka nkubwire. Yandurije n'amazi. Naguhe nka 2. Sibyo? Mwaretse kumfatirana n'ibibazo mwabantu. 2000 cyo kwegeye umuhe 2. 2 byonyine. Narayiguze 80 ningiya. Ntacyo yambe. Nyine urabona ariko se ko ari umuntu w'umusore bwana kibazo nyine. Dere yarakennye. Ndabona yambaye boda boda. Winyereza winyereza. Reka nyamasho kwa afite ikibazo. Kanyaba kana kanyaro mu nzu. Bashama murwane. Yewe Keza. Karame papa. Meze bite mwana wanjye? Meze neza. Nashaka kuntera amafaranga anga ku mezi 2000. Nari mbonye arakaboro ka makeya niyishyurije. Akira papa. Yame mpite ngenda. Mwana amafaranga. Ndeka wa muntu wese aya ngaya arimo n'umutamira. Agabo ashaka gafite inzara de n'umusaso wa karariyo. Aya nta n'umutamira arimo. Mwana jyana ayo ngayo nayo sinzi impamvu yaguhaye. Niko urabona no mafaranga uri mutipe umuhaye 2000 kuri iyo moto. Ubusuza ayigurisha he? Uzayigurisha hera. Keza amakuru se. Dore we naso musige mwigurira imari za make. Sige mwigurira imari za Uramujura. Azimazijyane mu tatagira n'umuntu n'umujura. Ahubwo iyo batadufata yegutsinda. Jyana. Keza we bika boro yanyusha. Niko nawe ubundi ntari mwana hoguze bari. Jyana ba. Akoze nawe mbwira ko Down Town. Rano kinire gerayo. Sawa nanjye bwari bwije reka ngende. Ntari bigera mu mago wanjye. Sawa. Turi kumwe wanjye.